tuhavumbuye imari nziza ahantu heza hari smart muri site y'amakadasitere arawani kandi hateye amaborone ibibanza birakase mbese ibintu bimeze neza fresh hanyuma ni ahantu heza ni karitsiye rwose ituwe cyane ndetse ibibanza byose hafi ya byose byaraguzwe iki ni ikibanza kimari rero tubonye ni ubutaka bwiza bunini burimo ibibanza ndetse byinshi kandi ku mafaranga make cyane urabona ko ni ahantu hari smart abantu bari kubaka urabona ko ibintu ari sawa ibintu ni sawa rwose ni karitsiye nziza ituwe cyane ndetse hanyuma iyi ni imihanda ya site nubwo wenda mureba hamezemo utwatsi ariko ni muri site ni muri site ngira ngo amaborone muriho murayareba borone murayabona urabona nk'iyi ni borone kuva kuri borone gukomeza hariya hirya kuri ariya mabati ni ikibanza nanone kuva kuri borone kugaruka gutya ni ikindi kibanza hanyuma ni ahantu rero hameze neza harakase hameze neza fresh ubutaka rero ngiye kubereka ni imari ishyushye ntibacike ni imari ishyushye ntibacike urabona ko ari ruguru y'umuhanda umuhanda ni uyu nguyu kugenda gukomeza hariya haparitse uriya mumotari hanyuma ubutaka ni ubungubu ubutaka ni ubu urabona ko hirya harubatse biriya ni ibisenge muriho mureba bya kadasitere ni ikibanza kinini cyane gifite metero mirongo ine rwose kuri mirongo itatu urumva ni ahantu hanini hanini cyane harimo ibibanza byinshi hanyuma turiho turatangira amafaranga make cyane kuko ahangaha ikibanza cyaho kiba kirimo kiragura miliyoni eshanu gifite metero cumi na gatanu kuri makumyabiri kiba kirimo kiragura miliyoni eshanu hanyuma rero ubu butaka bukaba burimo ibibanza bugera muri bibiri ndetse birenga ibibanza bibiri birenga rwose bukeneye amafaranga make make cyane kandi buri ahantu heza mu miturire arawani hafi na kaburimbo urabona ko aba mbere barahageze baraguze ubutaka ndi kubereka rero burimo ibibanza bibiri birenga urumva ko ni boro iryoshye hanyuma ushatse ibibanza byombi wabigurira rimwe hanyuma mbese washaka ukabituramo cyangwa se ukabikata ukabigurisha n'ubundi wakunguka yaba ari umucuruzi yaba ari umuntu ushaka gutura ushaka ahantu hagutse ubutaka ntabwo bwamucika burashaka miliyoni esheshatu ku muntu uri tayari ufite gahunda kabisa turahamuha kuko nyiraho yavugaga icumi ariko namukatuje ubu ngubu namushyize kuri miliyoni esheshatu umukiriya rero uri tayari ushaka ibibanza byiza biryoshye ahantu heza hategamye cyangwa murabibona ko ari sawa umuntu uri tayari kabisa hano hantu ntihamucike ngira ngo urabona ko ibintu ari sawa rwose umuntu uri tayari kuri miliyoni esheshatu yihuta ahita yishyura nta bintu byo gutinda rwose ngira ngo murabibona ko ari muri karitsiye nziza y'ibisenge gusa iki kizu muri kuriya cy'umweru ndetse na kiriya cyo hepfo imbere yacyo izo ni inganda ni ku ruganda rwa kiriya ku kanzenze ku ruganda rwa kiriya neza niho turi ibi byose ni ibisenge urabona ko ari ruguru y'inganda neza ni ruguru y'inganda aho inganda zirangirira niho natwe duhera niho iyi mari iteretse urabona ko ni ahantu heza hari developoma rwose iteye ubwoba urabona ko ari fresh kugura muri iyi karitsiye ntabwo waba uhombye ngira ngo urabona ko ari ahantu heza hari imihanda hari abaturanyi beza b'abasirimu